Reka nugere mbasuhuze bakunzi baruhuka TV Rwanda. Ubu tuvugana rero ibintu birahindutse, ubu tuvugana ibintu byamaze kuba ibindi intare za Sanamwe cyangwa se M23 yamaze kuba ihindura amateka, yamaze kuba mu kuri yongera kwigaragaza. Mwabana mu gitondo cyo kwa 31 z'ukwa gatatu 2025 ivumbi ritumuka, ibintu bihinduka nga kuri tele y'imirwano. Kera kabaye ibintu bimaze kuba bigaragara, ibintu bimaze kuba bijya ku mugaragaro. Ese ibyo bintu ni biki? Ese bihagaze bite? Byose ugiye kubimenya. Intare 23 nyuma y'iko ishikuje, turaza kubyita gushikuza. Mbibutse ko M23 ntabwo yemerewe kugura drone, ntabwo n'umutwe twaje intwaro, ntabwo yemerewe kugura drone, ntiwemerewe kugura indege, yewe ntiwemerewe kugura n'ibitwaro. Ibyo mubyumve neza cyane. Ariko kandi M23 yagaragaye ifite drone karabutaka kabuhariwe. Drone zigasikana no mu mutima no mu butaka zikareba ikirimo. Drone zishobora kurasa mu birometero byibuze birenga 100. Drone zishobora kurasa byibuze mu birometero 50. Drone zishobora kuzenguruka ikirere byibuze ikirere zikaye n'ikinshasa. Drone karabutaka zamaze kuba zigaragara. Amakuru dufite rero, ese izi drone zashikujwe, biravuga ko izi drone zashikujwe, ababirigi biravuga ko izi drone zashikujwe. Akabaraje we. Aya makuru banza kwanza utere gatebe, tuzo tukubwire byo kuri ibintu bizirutse kuri tele y'imirwano. M23 mu byukuri izirutse yigaragaza, izirutse ifata umubirigi ikazunguza, ivumbi rikamutumukana. Ese biramutse bite mw'abantu mwe? Umubirigi yamaze mu byukuri ndavuga ko yamaze mu byukuri kurira ayo kwarika, ariko ndibuza kuvuga nyuma yuko apanze plan yo gukora imyenda bikamufubana. Gukora imyenda ashatse kuvuga no gukubitwa, baramubeshye ngo nazajya gukora imyenda ngo M23 ngo ntago izamurasa, ariko byaramupfubanya ahubwo bigatuma babafata amatekwa. Rero ibyo babirigi bimaze kuba birangira. Ese bihagaze bite muri iki gitondo? Mu byukuri ngo ijisho rihorerwe irindi, cyangwa se iryo nitegeko rya Hammurabi's law. Sinzi mu byukuri nimba ibintu bizi baza kubisobanura neza, ariko ubundi mu byukuri ngo ijisho rihorerwe irindi, cyangwa se mu rurimi rw'icyongereza ngo ni ear for ear, tooth for tooth, ijisho kurindi cyangwa se iryinyo kurindi. Hanyuma rero kuki iryo jambo ndizanye, kuki iryo jambo ndivuze, iryo uraza kuba umenya icyaryo. Iyi warikare mu byo kuri iranditse amateka akomeye cyane, naho Kisangani ibyo byamaze kuba bisa nkaho bishyirwa akwerezo ko kutuvugana. Ndaje babwire ese hasigaye igihe kingana gute kugira ngo warikare Kisangani nayo ibamaze kwinjirwa muri intare za Sarambwe, kandi kwinjira muri Kisangani bingana no kwigarurira Kisangani 5-5. Iza Sarambwe zamara kugerayo abakomando b'intare za Sarambwe bamaze kwinjira umujyi wa Kisangani mu ibanga rikomeye cyane. Nongeye kubisubiramo ngo ni mu ibanga rikomeye cyane, kuko nkuko nari maze iminsi bibabwira ibice byonyine bikikije Kisangani, naje mbikubwire aho M23 ibigeze. Ayo yose n'amakuru akomeye cyane, ariko ntago turaza kwibanda muri warikare cyane. Umuvuduko udasanzwe w'inkubito iyanga muri warikare E1 muraza ko mumenya. FARDC ntago wamubona muri warikare, ibyo bari kwigira babeshya bose yengiye nibo bari inyuma ku mirongo y'urugamba, inyuma kuri front line waza kubabona Wazalendo. Umubirigi nawe yatangiye kwiga tekinike yo kujya inyuma kuko arabona ibintu byamukomeye cyane. Aha abantu bari gupfa cyane ni Abazalendo mu byukuri umuryo cyangwa ubundi. Rero byose uraza kugenda ubimenya ngaha muri warikare. Ese bimeze bite? Bukavu mw'abantu mwe, Bukavu Abazalendo batangiye kumenya iby'urugamba, batangiye kumenya ko burya yo gupfa, batangiye kumenya gukubitwa. Hanyuma turagisimukira Uvira ndetse Kamanyura, ndetse tugende mu byukuri muri mu kibaya cya Ruzizi cyangwa se Plaine de Ruzizi. Hose bihagaze bite? Turajya mu byukuri Masisi, ivumbi rimaze gutumuka mw'abantu mwe. Turajya muri Masisi, turagaruka mu kuri politiki, ivumbi rimaze kuba irindi, ivumbi ku ivumbi ewan nyashi na nyashi, sizi mu bivuga ngo ni nyashi na nyashi. Byose uraza kuba ubimenya muri aya masaha 5-5. Ntago rero ibintu byoroshye habe na gato mw'abantu mwe, ntago ibintu byoroshye habe na gato, ntago ibintu byoroshye habe na gato 5 kuri kagenzi kako. Hanyuma rero namakuru akomeye cyane muza kugenda kuba mumenya muri kano kanya. Muri aya makuru turaza kuba turi batatu. Turaza kuba turi na Kigara Mucari nk'ibisanzwe, turi na Pacifique nk'ibisanzwe. Hanyuma rero mbahaye ikaze. Ushobora kuba mu majyepfo, amajyaruguru, y'Iburasirazuba, y'Iburengerazuba, uhawe ikaze. Ushobora kuba ari mu ntara ya gatatu ya diaspora, uhawe ikaze. Ikindi gikomeye cyane rero, ubukwe bwacu bwageze mw'abantu mwe. Turi ku itariki 31 noneho rero kwa kane kugezemo,
ubwo tayari ubukwe buba busigaje iminsi mike cyane. Nimba ari iminsi rero nyaboneka icyambere reka mubaze nimba waragoroye agakote umukenyero wawe ugize neza urugore rugize neza, hanyuma kudutwerera azaba ari umugisha, azaba ari inkunga ikomeye cyane mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kudutwerera rero gutwerera Nelson aka mashini ngana mutangazaji wa habari nyine magazine urekore kirangiye Frontline Commander ni kuri 078888030987 azaba ari umugisha ukomeye cyane rwose. Ubundi ubukwe turiye ko bwataha ibintu bikagenda neza cyane ntibaducishemo ijisho. Abari mu wa diaspora ni bisanzwe MoneyGram irakora, Western Union irakora na Mobile Money nyine ntibisanzwe irakora. Ndabashimira rero ku bwitabye bwanyu rwose, bizaba ari umugisha gufatanya namwe. Reka no mu by'ukuri twazike n'amakuru yacu, ntabwo ibintu byoroshye hano muri aya makuru. Hanyuma rero pasi kutivuga ndahabaye nanjye 5/5 numvise wamvuze uvuga ko turi kumwe nyine nanjye ubwo ngubwo naye natuje kugeza igihe uri buze kumpera ijambo muri rusange. Amakuru yo barabizi yuko tuba tuyafite uko byagenda uko ariko kose tuba twamaze kuba tuyatohoza. Hari amakuru nzindutse nkurura neza cyane avuga ko M23 iri kugenda ikubitira hababaza. Mu minsi mike yari ahanuza itazamubi ahanga kabanere na kino kibuga cy'indege cya Kigoma muri rusange. None utugana amaze kurenga mubi iri hafi neza cyane hano bitarubutu aho ni muri territoire ya Warikare. Ikindi nyuma yuko ababirigi bahereje intwaro abazarendo harizo M23 yatangiye kwibikaho. Ikindi nababwira nuko cya gikoresho M23 yamanukanye muri Warikare kira gikunda kubuza zino drone kuavasa cyase kurasa kuri M23 zikazima zitarabageraho zikaba ari nazo bakomeje kugenda bazifata amateko. Ese warubizi ko nazo zifatwa amateko? Nazo bari kuzifata amateko ku munsi w'ejo. Hari amakuru namaze kuba nkuru ravuga yuko bashobora ko barahafatiye ebyiri muri izi ebyiri nazo bakaba batangiye kuzikorera operation nayo ukuntu bajya bazikoresha. Ezo ni drone z'ababiriki kabisa zikomeje kugenda zihura n'akaga. Amakuru kandi ifite nuko nta suko izongera kuzamuka muri ibi bice bitewe nuko ikizamuka ikatangira kwinjira no irenze za ano za rubuto igasa niyerekeza za mubi irenze hafi no ku kibuga cy'indege cya Kigoma nayo kuri radar yabo ihitivaho igasigara ikotororwa na M23. Ubwo urumva isaha ku isaha nayo bayishimuta. Andi makuru kandi dufite nuko mu bice birimo bya za Rusamambo naho hari kumvikana amasasu atari make. Ese wamenye iby'amarozi ari kurogwa hano muri Kwijwi ngo bari kuroga M23 gatangira guhunga? Bimeze bite? Ngo ni inzoka nyinshi cyane batangiye guterereza intera za Sarambwe n'abaturage batuye muri abice. Ngo bamwe b'abarozi bahatari bakominikanye na babandi bo muri Baraka bamwe biyambika ubusa. Ngo none ngo batangiye kuroga intare za Sarambwe. Ngo ubutuvugana ngo Kwijwi ngo ashobora kuba nta musirikare wa M23 usigayemo. Gusa turaje tubivumuze ngo tubabwire n'impamvu iri gutuma bavuga ibyo byose. Ese ni operation y'abaki FARDC itangiye gukoresha cya Leta Kinshasa itangiye kugenda ikoresha bana ni wa masasu batangiye gukoresha amarozi. Ibyo kabisa biri mu byo tugiye kubabwira. Naho rero muri Kamanyora muri ka gace n'umundi kaza Ruvungi ndetse na kanoni bari Katoga tagataho ngaho kabisa hari amasasu azindukiyemo muri iki gitondo ndetse n'ahantu bitasasange naho kazibaho abarundi bakomeje guhura n'akaga gakomeye cyane. Numva ko dufite amakuru menshi cyane cyo tubasabye no kubana natwe tukabagezaho 5/5. Ngewe ni Pacifique. Ngaye nguko rero ngaye nguko mwabyumvishije ngaye nguko rero tugiye kwa dutangira ivumbi tumuke. Hanyuma rero mwamada kwa mubyumva rero nago ibintu byoroshye hano kuri telemirwano ivumbi natumuka mu byukuri. Abuse duhite dutereka ubeko dutereka ko macacari reka turebere hamwe izi drone bafashe matekwa, izi drone bashimuse, izi none bari kuzagurutsa neza cyane ivumbi rigatumuka zipfa gukandagira mu kirere cya Warikare. Izirenze hano za Rubutu zihita ziva kuri radar ya hariya za Kisanga. Ariko ngo mubirigi bamubyinishije ka mucerenge. Ngo ari kumubyinisha imbyino bashaka. Ngo mubirigi ahangaha muri Warikare ngo iza Sarambwe ziri kumubyinisha Kiwanzenze Ekotite
urumva biriya biririmbo byose by'abakongomani by'abakongomani murabyina ikotite murabyina Kironzeze ni ukuvuga ngo Nelson ejo ku munsi w'ejo guhera ejo niriwe nkurura amakuru y'ababirigi buranabiriweho ku rwego rwo hejuru cyane namaze kugenda mbakorera akantu ku kandi bitewe n'ukuntu aribo bateje intambara ni nabo bashaka kuyisoza kandi kuyisoza kwabo barashaka kubanza kurimbure mu 23 nimvuga kurimbura mwumve ko ari ukwirukana mu 23 mu bice byose yagiye yigarurira akaba ariyo mpamvu ngo bemeje kandi bemeje ko ngo bagomba gukora ibishoboka ibyo ari byo byose kugira ngo M23 ivanwe muri bino bice ukibaza ngo bazakoresha ubuhe buryo ngo bagiye kumanura amasukoyi n'amasukoyi ngo ndetse n'igikoresho kigomba guhakinga icyo M23 ifite kugira ngo indege zizajya zizamuka muri kiriya kirere cya Warikare ngo ndetse zimwe zikanerekeza Igoma ngo M23 ntikabashe kuzifatisha nyuma yuko abazamuye drone zimaze kubeshesha tubwana Nelson zimaze kuburirwa irengero kandi bazi niba zararashwe cyangwa se zarafashwe mateko twe tukagira amakuru avuga yuko hari izintare za Sarambwe zafashe mateko ubwo ntumbaze ngo bazifashe mu buhe buryo gusa icyo nzi cyo nuko zigera hano za Rubutu zigikandagira cyane muri mubi zikata ziburirwa irengero ntago bongera kuzibona kuri radar abahariya muri Kisangani batabazibura na suko rero nuko byari bigenze ariko yo urabizi ko suko igira ikorana buhanga rikomeye cyane rihambaye yo ibibona mbere yuko yamaze kujya muri target ihita yongera isubira inyuma ku munsi w'ejo yari yaje kwataka nayo ariko ibona yuko bitari bukunde isubira inyuma izi drone ndetse n'izi ngabo z'ububirigi ziri kuzikoresha hari amakuru ufite kandi avuga ko bifatanyije na FDLR babizi ko nubundi ni bene wabo ni bamwe barazamuka bazanu bitaza Rubutu hari amakuru avuga ko M23 ishobora kuba yarayifasha umusirikare umubirigi ariko bababirigi basa n'abanyafurika bano baba metisi niba nabitaba metisi bano baba barakuriyeyo barahungiyeyo kera cyane urabizi ko ababirigi bajyaga bavana abaturage hano mu bihugu bigiye bitandukanye bya Afrika bakabajyanayo kugeza ubwo babaye n'abene gihugu baho nyine bakaba ari baje banoherezwa cyane kuza kurwana runo rugamba hari amakuru avuga rero ko intare za Sarambwe zishobora kuba zaramufashe ziri buze kumwerekana nkuko nababwiye mu makuru atambuka ikindi hano muri Rubutu nababwira cyabaye nuko ibikoresho byose byatanzwe bigahabwa abazarendo bahise biyaminiya bumva yuko bakomeye cyane bahambaye barabati iki gikoresho kigezweho tugomba kujya kurasa mu 20 tukayisanga za mubi tugakuramo kara kabuga k'indege ndetse byanakunda tukerekeza muri Warikare Centre nibyo barabivuze banabishyira no mu bikorwa barataka ku rwego rwo hejuru cyane ariko icyo bakorewe nababwira ko ibyo bakorewe kabisa ni bibi cyane kuko intare za Sarambwe zabarashe zigira abo zifata zigira n'ibikoresho zigarurira ngo gusa bafashe igikoresho bwa Nelson kandi igikoresho kigezweho cyari cyatanzwe n'aba babiri cyane ngo bafashe igikoresho ongera ukita igikoresho bafashe igikoresho gikomeye kirimo amaneti vision kabisa zirantwaro za danger ahangana ndimo ndareba umuntu ari kubimbwira ari kunyereka intwaro bafashe ukuntu zingana ewana bafashe igikoresho cyo kundi kandi kigezweho cyane kabisa amakuru dufite nuko ngo harimo n'ibikoresho byaguzwe no muri Amerika n'ibikoresho bigiye bitandukanye ndetse n'igihugu muri Amerika bafashe ibikoresho bigezweho bya Nova Modern n'ibyo baguze baje mu rugamba bava ko ivumbire bagiye kuritumura ariko za Sarambwe no wajya ngo babana bibariye ku rwego rw'ejuru cyane amakuru mfite ngo nuko umubiri butuvugana bwana Pacifique ngiye gushyira n'amacari ngo umubiri yamaze kuvuga ko bagiye guhunga ngo umubiri yamaze kuvuga ko M23 yaje ayikinisha tayizi ngo ariko kandi yamaze kuvuga ko M23 ngara abari be ngo kandi koko ngo abasirikare babo bafashwe ngo ntago bishwe abafashwe matekwa bamanitse amaboko bafashe neza ntago bishwe ikindi yamaze kuvuga ko ngo nta muntu n'umwe ushobora guhagarika M23 byo bigira byose ikindi yavuze ngo igihugu gikomeje kubihakana ngo nabo baza gushiduka bibereye mu ntare za Sarambwe mukaba turaje twinjira Warikare tubabwire ibereye Warikare bwana Pacifique reka dutereko amacari kwanza nawe tubone tumwumve tumwakire none tugaruke na dushwanyaguza tubabwira reka tumushyiraho gatoya nawe kwanza zabanza bibwiye ubundi ariko umugihe ukiri kumushyiramo se wamenye yuko babasirikare ba South Africa bose bifotojanyije n'abasirikare ba M23 bahuye n'ibyago ntabwo ubu bakemerewe kujya muri Afrika y'Epfo reka babasirikare babihakanye kandi nabagaba b'ingabo babihakanye ejo nakomeje kugenda mbikurikirana Afrika y'Epfo gabisa nanjye ariko nabitekerejeho ndavuga nta basirikare bagiye kwicarana bifatanya na Wiringoma bagateje bamwishimiye kwikiri alo ndakumva neza Pacifique aho ngari marambeshya bwana Machacara ari marambeshya
arimo arakoresha mbiki arimo arambesha ngo abasirikare ngo bifotoreje ngo nabo uri ngoma ngo ivumbi ryabatumukanye ngo ryabatumukanye ngo kubera izihe mpamvu gogongorwa igihugu cyabo cyarakaye cyarakaye cyane bwana Macacari kabisa. Ibyo ngibyo byo nibyo birimo bivugwa, ariko kandi turasuhuza abakunzi bacu muri rusange. Biri kugenda bivugwa ko ngo igihugu cyabo cya Afurika y'Epfo ngo kitishimiye ngo kuriya buriya busabane bwabaye hagati ya M23 ndetse ngo n'ingabo zabo, ngo kuko buriya byabaye ku ruhande rwa SADC, ariko ku gihugu bwacyo cya Afurika y'Epfo cyo ngo ntabwo mu by'ukuri cyabifashe neza. ngo rwose abana ngo rwose ngo bamwe muri bo ngo nabo barabazirika ngo niba bakigerayo bamaze no kugira ubwoba nyuma yuko urumva byatangajwe kuri televiziyo y'igihugu, urumva bijya kugera kuri televiziyo y'igihugu mo indani kabaye babanenze bavuze ko babanenze. Birumvikana kubera ko urareba ko hariya urareba ukuriye ingabo za SADC hariya nuriya mu generale w'umunyafurika y'Epfo, ariko ntiyari wenyine, hari n'umuhuzabikorwa mu bya politike wa SADC, w'umuryango wa SADC, ndetse n'umujenerali wo muri Malawi n'umujenerali wo muri Zambia. Urumva ko rero mu by'ukuri Afurika y'Epfo niyo yagaragaje ko ngo abasirikare babo ngo wenda ngo bitagiye neza, ariko muri rusange ntabwo bashobora kubafunga kuko baje bari mu butumwa bw'akazi bw'umuryango, ntabwo ari ubutumwa bw'akazi bw'igihugu. Rero gufungwa ko sinzi niba narabyemeza yuko bashobora kuba bafatwa bagafungwa, ariko birumvikana ko igihugu kitishimiye iyo myanzuro bafashe. ngaya nguko rero wenda nabyo wenda tuza kuba tugenda atubigarukaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko ntago ibintu byoroshye. hanyuma twihuse cyane ndagira ngo dusimbukane ko M23 itemerewe kugura drone, ntago yemerewe kugura drone, ntiyemerewe kugura intwaro. Icyo kintu tuba tucyumvikaneho neza, ni umutwe witwaje intwaro, ntago yemerewe kugura ibyo bikoresho. ubu tuvugane ifite intwaro zo ku rwego rwo hejuru cyane zigezweho z'amanuvo model, harimo na drone karabutaka, drone zishobora kurasa birometero, drone zigezweho zifite drone zirusha igisirikare cya Kinshasa. Izi drone Macaca nimba itazishikanuje yaba yazikuye zaba zaturutse. turabizi akoze cyane. Ni ikibazo benshi bashobora kuba bari kwibaza, bakavuga batese M23 ibikoresho bimeze kuriya ibivana he? Tubibutse ko atari drone gusa, basigaye bayitekera n'indege, ngo yuko ufite n'indege zo mu kirere, ariko kandi turi inyuma tugasanga ko nk'uko bagiye babitangaza ndetse n'uko byagaragaraga yuko umuterankunga wabo mukuru ari Perezida Felix Antoine Tshisekedi cyangwa se guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane ko bajya banayishimira iyo bamaze kubona ibikoresho bimeze nka kuriya, bajya bayishimira bakavuga bati Tshisekedi barakoze kuko ibikoresho twari dufite kugeza amagingo aya ngaya si by'ubu tugifite. Ubu rero birumvikana neza cyane ko drone barazifite, kandi amakuru agenda bwihishwa avuga ko ari drone mu by'ukuri bagiye bakura mu bice bigaruriye, bambuye ndetse bambuye FARDC n'abafatanyabikorwa babo. Abafatanyabikorwa mu minsi ikize murabizi ko ndetse wenda kubera ko tunabikomojeho, ingabo za SADC bagiranye amasezerano, bavuga ko ibikoresho byose byari bya FARDC bitari ibyo bavanye mu bihugu byabo bazabisigira M23. rero urumva ko birimo ibikoresho bya electronique bikomeye biri ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo ngibyo ntabwo bagomba kubitwara, ibyo bigomba gusigara ari ibikoresho bya M23. rero cyo kimwe nuko izi drone muri kuzibona hejuru, M23 ntabwo yaba yaraziguze. Urugero nko ku munsi w'ejo ubwo abayisilamu bari barimo basoza igisibo cyabo hano mu mujyi wa Goma, babonye drone nziza cyane yo ku rwego rwo hejuru irimo irinda umutekano w'abayisilamu hariya muri stade de l'Unité. Ahangaha muri stade de l'Unité uko byari bimeze bashobora kubyibaza bakavuga bati se byari byagenze bite? Ni drone bafite kugeza amagingo aya zigezweho, kandi wababaza bakakubwira ko bazikuye mu maboko ya FARDC ndetse n'ibikoresho byose biva mu maboko ya FARDC n'abambari bayo.
cyane cyane ko murabizi niba Wagner yarakoreraga mu mujyi wa Goma ariho hari baze zayo ubwo muri amahoteli agiye atandukanye yose yabagamo Wagner, Black Water cyangwa se wenda bari abazungu b'abamercenaires muri rusange barwanaga mu buryo twavuga ko ari uburyo bwa tekinoloji bari bafite ibikoresho bikomeye cyane birimo ayo madrone birimo n'ibindi bigiye bitandukanye soko ntabwo ishobora guhaguruka ahantu ngo igiye kurasa mu kandi gace hatahagurutse drone y'ubutasi cyangwa drone de reconnaissance rero izo drone biragaragara ko Wagner yagiye nta kintu yigeze itwara mwarayibonye yagiye ibikapu yambaye civile ibikoresho byose yakoreshaga za sake ahangaha muri za Kibumba n'ahandi hose byose byasigaye mu mujyi wa Goma ntekereza ntashidikanya ko ibyo bikoresho byaba ari byo abantu bari kubona mu kirere biri gutumbagizwa biri kuzamurwa M23 yarabifashe reka tubyizere ibyo ngibyo kuko ibi bikoresho biri ku rundi rwego kabisa birumvikana hari benshi bari kuvuga ko kuko nka drone yahagurutse nko muri ya za Warikare urabona ko yazamutse igahita ndetse ishwanyaguza drone ya FRDC bivugwa ko ari drone y'Ababirigi nubwo tuvuga ngo na FRDC yego Ububirigi n'abafatanyabikorwa ba Kinshasa barayitumbagije M23 nayitumbagize yayo yishwanyaguriza mu kirere ibyo rero nibyo byahise bitera ndetse n'ubwoba bukomeye cyane avuga bati burya abantu turimo turwana nabo ntabwo bameze nk'inyeshyamba mu by'ukuri ntabwo bameze nk'inyeshyamba ahubwo barakomeye cyane kuko batangiye kutwereka combien de fois cyangwa se uko bingana uko ariko kuzi ko bafite ubushobozi ndetse bushobora kuba buri no hejuru y'ubwatsi ubwo ko rero komeje kugenda bitangaza amahanga ndetse binatangaza igihugu muri rusange reka ibyo tubivemo twisimbukire twigendere rero sasa ku Babirigi bakomeje gukubitirwa iyo hareba inzega ahangaha muri za Warikare rero ngo byifashe bite bwana Mucari Warikare ko ivumbi rikomeje kubatumukira amateka akomeje kuhandikirwa Umubirigi ngo rwose baramushutse baramubwira ati nukuramo imyenda ntabwo wembe turizakurasa baramushuka ivumbi ramutumukana ariko butuvugana ngo bamwe muri bo navuga ko ngo harawemve turafashe matekwa nshaka ko tuza kubitindaho iyi Warikare kwanza mbe na mbere yo bihagazemo biti kugeza amagingo yangaya kuva ku munsi w'ejo buriya muri Warikare mu minsi ishize ndetse n'ubu ngubu biragaragara ko muri Warikare nta gahenge kigeze twavuga ko kigeze kahaba kubera ko FRDC igaragaza ko iyo bijyanye n'agahenge itabirimo ndetse igaba ibitero bikomeye cyane ku ruhande rwa M23 ndetse no ku baturage ikoresha izo ndege z'intambara ngo twagiye tubigarukaho ndetse n'ibunda bikomeye cyane ubwo rero ku munsi w'ejo guhera mu masaha y'igicamunsi kugeza saa 9:30 imirwano yarakomeje ndetse no muri iki gitondo ku muhanda wa Rubutu ndetse Kisangani n'ubundi imirwano irakomeje kandi bikavuga ko Umubirigi cyangwa se uyu mukoloni wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo akomeje kugenda yigaragaza cyane muri uru rugamba kugeza amagingo rero bivugwa ko muri ku muhanda wa Kisangani awerekeza Kisangani n'ubundi M23 yabaye nkaho iretse ku advancinga yo gusa iri kurwana n'ibitero ndetse inarinda n'ikirere amakuru nakuruye aturuka muri biriya cyaravuga ko M23 ishobora kuba yagize ikintu dushobora kwita nk'imbogamizi ku ruhande rw'abaturage kubera ko abaturage bafite ikibazo gikomeye cyane ku bijyanye n'amarezo amanetwork ntayo kubera ko antene zose z'amarezo hari hakorera Vodacom hakora iyo bita Orange hakora iyo bita Airtel ayo marezo yose ntabwo ari gukora kubera ko akoreshwa amagenerateri cyangwa se generator zikaba mu by'ukuri zitari kubona essence cyangwa se igitoro cyo gushyiramo rero mu 23 yabanje yagerageza nko gushaka kuba yakemura ikibazo cy'inzira ngo igarure umutekano muri ibyo bite ubuzima bwongera busubire navuga bwongera busubire ku murongo hano n'ubundi muri Warikare hanyuma babone kugerageza kuhava kuko kiracyari ikibazo tuvuga nk'urugero ku muhanda werekera uta Hombo Itebero werekera Hombo
ukomeza werekeza za Bukavu naho hari kubera naho imirwano, ariko ho tukavuga ko ari FDLR ndetse n'ingabo za FARDC na za Wazalendo bakomeje kugenda bagaba ibitero kuri M23, ariko mu ruhande rwa axe ya Kitanga numva ko zabaye inzira ebyiri, babaye nkaho banyuzemo bakimara kugera za Lubutu, bafashe umuhanda ukomeje ukajya Kisangani, bafata undi muhanda ugaruka gatoya uciye ibumoso werekera aho bita za Itebero ndetse na Hombo. Ni muri direction rero yerekera muri Shabunda mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, bavuye muri Kivu y'Amajyaruguru. Ni amashyamba akomeye cyane rero M23 iri gushakisha inzira yose ishobora gukunda yatuma abaturage bari muri Warikare bongera kugaragara nk'abaturage, kuko kugeza amagingo aya ngaya, kuko urumva abantu iyo badafite communication kuganira bigoye, urumva ko kiba ari ikibazo. Nicyo rero mu 23 twaje kugenda gushakisha ukuntu gihandura yagikemura, noneho yamara kugikemura ikabona ikavansa muri Kisangani. Gusa nk'uko twabitangaje ku munsi w'ejo mu mujyi wa Kisangani ubwaho, bivugwa ko urinzwe n'Ababiligi kandi bagaragaye ku bwinshi, ndetse bivugwa ko hamaze gufatwa kwicwa abarenga 8, abandi bakavuga 14. urumva ni imibare igiye itandukanye kuko nta mibare iri officiel yashyirwa ahagaragara. Abandi bakavuga ko abageze ngo muri 6 bafashwe rwa mikoro, abandi bakavuga 2. urumva ko kugeza na ginga ni imibare byagorana kugira ngo uhite uwemeza ngo ni ngingi, kuko yabaye mu 23 ntakira bitangazaho, ndetse nabo ubwabo kandi bo biragoye kuba babitangaza kandi barabihakaniye amahanga, bakavuga ko nta musirikare wabo uri ku rugamba. Gusa byaragaragaye ko barurimo ndetse bari no kururwana ahubwo ku rwego rukomeye cyane. Gusa ngo muri hariya mu birometero bigeze ku 131 uvuye mu mujyi wa Kisangani hari ingabo z'Ababiligi nyinshi, ndetse no mu buso bwa kilometero 15 n'umujyi n'ubundi wa Kisangani wacinzira ahantu hari amayira abiri cyangwa imihanda ibiri, umwe uciye moto n'uciye iburyo. uciye iburyo ibari inzira ya kure cyangwa se bibente bakunze kwita chemin de tourne, ushobora kugenda ibirometero 131, ariko uciye iburyo ushobora kugenda ibirometero 15 ukaba ugeze Kisangani. Kugeza amagingo rero nawe zatarambwe n'inkozi bikiri Umubirigi arimo araza ngo aje kugaba ibitero. Umuhungu turebe akatongere tumuterekeho ngo Umubirigi arimo araza akaza kugaba ibitero. Tumuterekeho. Aha. Ushyireho kabisa tubwire uko byifashe. Wasanga yakomeje kuvuga zikakiriho. Yebo yari cyari kuvuga nyine. Tenegisiyo se ko ziba zigize. Wasanga yakomeje kuvuga rwose azi ko akiriho. Ubundi Umubirigi arahura n'akaga gakomeye cyane, niho hahandi. Undi se intare za Sarambwe zikomeje kumukubita mu buryo bushoboka ubwo ari bwo bwose, haba uburyo bwa politike bwaba bwo ku mirwano n'ubundi isanzwe, ndetse no mu kirere bakomeje kumuhangayikisha. Kandi uyu Mubirigi yari yizeye ku rwego rwo hejuru cyane, avuga ko ari uje gusoza iyi ntambara. Ariko se nawe umuwagna arihisha yari muri za Nyiragongo, mu Blackwater niho yihishe, Sadeke arimo abakihishanye na FDLR. Uyu Mubirigi koko uze mu mashyamba ntaje guhura n'akaga cyane. Mushyira akomeza tubwire nanjye ndaje mbamanuke mu kanya gato cyane kabisa. Byari byanze warugeze ngo uri kuvuga uburyo iki Umubirigi agiye Umubirigi hanga bimeze nabi. Kabisa nibyo ibirere byari bitangiye kwanga, mubizi ko ibirere by'aha muri iki gihugu n'ubundi bisanzwe bitenguha abantu, ariko kandi Umubirigi nibyo nagarukagaho mbabwira ni ntabwo yorohewe kugeza amagingo habe na gato kabisa. Ndakeka ko yatekerezaga ko urugamba rushobora kuzamworohera nyuma, ariko kandi yagobye gukura isomo kuri aba ba merceneri, nibo bafite umwitozo ukomeye cyane kurusha ndetse Umubirigi. Sintekereza ko rero Umubirigi yaza ngo arigaragaza mu rugamba uko byagenda uko ariko kose ngo arutsinde, nkuko twagiye tubitangaza mbere ko banarwinjira muri urugamba. Twavuze ko Umubirigi ntacyo tunijeje, ahubwo gusa amashyamba ya Kongo araje amubona.
aha ngaho nguko rero ibyo ngibyo ni kubera ahangaha mu by'ukuri muri ibi bice gusa umubirigi inyuma yuko yamaze kubona ko ngo ibintu byamukomereye cyane aragira uti rwose ati nyamara ntabwo wemveye turamushobora kuza kuyishobora ibyo mwagera byose kuko twamaze kubona ko iri ku rundi rwego twamaze kubona ko ikomeye nabo bamwe muri bo amakuru ufite ngo basa nabo bamaze kubona ko wemveye turuwa nta muntu ushobora kwihagarika ngo bamaze gusa nabo bagarukire wemveye turuwa nabo bamwe ni ukuvuga ko buriya urareba ko zirangabo bazanye ngo ni abasipesho ndetse ni n'abarimu ngo ubu ngo bashobora kuyobora urugamba ndetse bakanarurwana mu by'ukuri bamwe muri bo bagiye bagaragaza impungenge z'uru rugamba ndetse bagaragaza imbogamizi zatereye imirwano ariko kandi kubera ko nta yindi shwa boherejwe n'igihugu kandi igisirikare babizi ni serivisi iri komande icyo wakora icyo ari cyo cyose ugomba kubyemera kabone n'ubwo waba ubona ko ibyo uri gukora bitari buguhire urabyemera n'ubundi ukabikora bikananirana ariko mu by'ukuri umubirigi muri biriya bice benshi muri bo nabo bari kugenda bigura intege bo ndetse amakuru twagiye dukura ngo nuko bari kugenda bavuga ko ngo baje gutoza ngo ni abatoza ngo ntabwo ari abakinnyi ndabyumva rero umuntu atangiye ati ingenzi gutoza ariko ntabwo ndi umukinnyi ati dutoza abasirikare tukabigisha ukuntu barwana ariko nibo bazi ikibuga bakiniraho urumva ko ubwoba bwatangiye kubataha bwana Nelson yego ubwoba bwatangiye kuba wataye ivumbi ryamaze kuba ari tumuka nyamuneka hanyuma kuko tumaze dufite update nyinshi cyane sinzi nimba wadusimbukana mu duce twa update tukaza tukakureka natwe tukaza tuguruka kabisa murakoze cyane reka twihute dutangirire mu by'ukuri mujye kunyemerera ntangira mu mujyi wa Goma manuka ubwo ndakeka wari kareza bita nkaho tuhavuye tangira no mu mujyi wa Goma ku munsi w'ejo habereye mu by'ukuri gutoza igisibo cy'abayisilamu habereye ibirori bikomeye cyane ubwo igisibo cyarinzwe ku rwego rudasanzwe ndetse abayobozi b'abayisilamu bakaba barabishimye cyane bakavuga ko ngo nyuma y'imyaka 3 batarateranira muri stade de l'Unité kubera ibibazo by'umutekano ariko noneho ngo bagize amahirwe bakaba bateranye ngo kandi bakarindwa neza cyane ibintu bikagenda neza cyane babishimiye cyane baba bari baturutse hirya no hino mu ntara hari abari baturutse za Beni hari abari baturutse za Butembo bose baje guteranira hamwe na bagenzi babo mu gusoza igisibo cy'ukwezi kwa Ramazane rero bakaba babishimye cyane ku munsi w'ejo rero habonetse hagaragaye udushya twinshi dore amadrone yarahari akomeye cyane abasirikare bakomeye cyane bari baje kubarindira umutekano drone ziri mu kirere ibintu byagiye neza cyane ikidasanzwe bagerageje mu by'ukuri gusoza neza cyane nk'uko ijambo rikomeye cyane ryavuzwe na vice guverineri ushinzwe imiyoborere ndetse na politike nyine birumvikana niwe watangaje ababwira ko ngo amakuru bagenda babwirwa ko mu 2023 ishobora kuzava mu mujyi wa Goma ngo ibyo ngibyo mu by'ukuri bakwiye kubyibagirwa ngo ntibizabaho ngo nta n'igihe bizabaho ntibateze kuzava mu mujyi wa Goma ndakeka niryo jambo ry'ibanze dushobora wenda kugarukaho iyo yaba yaragejeje kuri aba baturage tuvuye ahangaha rero munyemerere dusimukire mu mujyi wa Bukavu naho ku munsi w'ejo habereye inama ikomeye cyane y'abakadere politiki cyangwa se abayobozi ba politiki ndetse bamwe ngo bari banaturutse za Minembwe bahuriye hariya mu mujyi wa Bukavu baza guhabwa inshingano zigiye zitandukanye abangaba barimo abasoje mu by'ukuri icyitwa formation de cadre politique abasoje muri iyi minsi mikeya ishize basoza amasomo bahabwaga ahangaha muri za Rumangabo barasoza nibo rero bahabwaga imirimo ikomeye cyane nyuma yuko umujyi wa Bukavu ukomeje kugenda ugaragaza imbogamizi cyane cyane ku nsoresore bitewe n'ikibazo cy'insoresore zo muri Bukavu zisa nkaho zamaze kuba zifatanya na za Wazalendo kwaba kubuza umutekano abaturage ndetse no kupanga kuorganiza ibintu bijyanye n'imyigaragambyo n'ibindi bigiye bitandukanye bahawe rero gasopo bavuze ko uzahirahira akajya muri ibyo bikorwa mu by'ukuri bibujijwe ngo M23 itazarebera igihe bazaba mu by'ukuri bari kuorganiza cyangwa gutegura ibikorwa bishobora kubuza umutekano mu mujyi wa Bukavu twakomese rero tugeze mu gace karimo ka Kamanyola
Kamanyola kugeza amagingo yangaya amakuru aturuka atubwira ko hatekanye, ahubwo imirwano M23 yabasukumye ndetse ikabajyana ikabarenzana gatogota ndetse ikabagezaho bita Ruvungi. Ubungubu rero ahitwa Ruvungi niho haramukiye isasu mu by'ukuri iritoroshye kugeza amagingo yangaya, nyuma yuko umugabo bita uwo bita ni Ngoma Nzito kabisa. Uyu nguyu no umujenerali kabisa wari uyoboye n'ubundi wari uyoboye uyu mutwe, bivuga ko ashobora kuba yaritabye Imana ku munsi w'ejo, ariko abandi nabo bakavuga ko uyu mugabo ashobora kuba agihari ngo akaba agihari, akaba yitwa Ngoma Nzito wa Cyanyunda. Bakavuga ko yishwe akagwa aho bita muri Ngomo kabisa, akagwa muri Nkomo, ngo hanyuma ngo akaba yapfuye ngo akica cyangwa se akicwa hamwe n'abasirikare barindwi ku rugamba mu by'ukuri bari mu bitero bari bagabye kuri mu 23. Aya makuru arahari niyo, ariko kandi ku ruhande rwa Wazalendo bakomeje kugenda babibeshyuza ngo umuyobozi wabo aracyariho, niko bari kubivuga, ariko amakuru ya nyayo kabisa biravugwa ko uyu mugabo ahari mu makarite atandukanye mu gihugu Bukavu, haba muri Banda, haba Panzi, haba bita za Mushunu, haba mu bita mu bidugudugu, aho bita za Kiredi no mu tundi duce tugiye dutandukanye hose kugeza amagingo y'angaya haraye havuga amasasa atari makeya. Umutekano mu by'ukuri kugaragara mu mujyi wa Bukavu, ngo ariko kandi mu by'ukuri M23 kugenda icyaki bituzo yatangarije abaturage ko ngo ibintu byose bidashobora guhita byikora, ngo bigomba kugenda mu buryo muri progressive, cyane cyane imijyi nk'ingiyi yabayemo ibintu bijyanye no gutatanya cyangwa se gutangwa imbunda, guhabwa imbunda ku baturage benshi bagiye batandukanye. Mu Minembwe hejuru aho ngaho muri teritwari ya za Fizi, amakuru ahaturuka aratubwira ko cyitwa Twirwaneho idaheruka kugabwaho ibitero bikomeye cyane nyuma yuko force za M23 zigezeyo, ndetse bakazamukana na Charles Sematama intare batinya ko bakunze kumwita muri birabite, bakagaragaza yuko ngo icyitwa ibitero byabagabwagaho bagiye kubirwanya bivuye inyuma, ngo ndetse ngo bagahakikisha ko nta bitero bishobora kuzajya bigenda bibageraho cyangwa se ngo bibagireho n'ingaruka. Ngayo nguko rero niko biri kugenda bivuga mu Minembwe kuri ubu ngubu, hasa nkaho hari agahenge gatoya cyane. Twasimbukira muri Uvira kugeza amagingo yangaya M23 isa nkaho nayo itakiri ku avansa cyane, ibice yari iherereyemo kugeza n'ubu nibyo ikirimo kabisa nibyo ikirimo, ntabwo iravansa ngo irenge ahandi twababwiraga aho bita za Ruhuha. Ishobora kuva muri Ruhuha ikagera mu mujyi wa Uvira ikoresheje amasaha 2 cyangwa 3 kugeza na n'ubu niho bakiri, imipango ikiri gupangwa. Mu by'ukuri ntabwo wamenya ngo ni iyihe gahunda yatumye mu by'ukuri batavansa, ntabwo wamenya ibyo ari byo. Buriya n'ubundi baba bakiri muri bya bindi byabo byo kwiga tere, ndetse twabwiye ko umujyi wa Bukavu, umujyi wa Uvira plutôt burya atari umujyi abantu bashobora guhita binjiramo, cyane cyane ko hari aduyi uri hafi aho ngaho. Aduyi tuvuga ubwo ni igihugu cy'u Burundi, bisaba kwinjiramo wawupangiye umujyi uzi ngo urawinjiramo mu buhe buryo. Reka rero tubabwira ko nanone aho ngaho mu mujyi wa Uvira ingabo za FARDC na Wazalendo zikomeje kugenda mu by'ukuri ngo zita ibirindiro byazo. Zaje muri Uvira ngo zifite gahunda yo kuzahabwa amafaranga atari makeya, ariko kugeza amagingo ayangayo tuvugana ngo nuko zayabuze, zikaba zikomeje kugenda zisubirira iwabo. Abo muri Maniyama basubirayo, ngo ndetse n'abo muri za Mwenga bose bisubirira iwabo ngo bitewe n'inzara ikomeye cyane, ngo ndetse n'amafaranga bagenewe babwiwe ko bazahabwa kugeza amagingo yangaya ntibarayabona. Kumva ko rero ibingibi nabyo twavuga ko byaba byiza ku ruhande rwa M23. Ziriya Wazalendo zaraje ari nyinshi cyane, mu by'ukuri hakagombye naho kuzitwa kuzaba icyo nakwita ubwicanyi bukomeye cyane bwabaye hangaha aha mu mujyi wa Goma. Inkuru rero yatugezeho mu kanya gashize nuko mu gace ko bita
rusuku ihuriro ry'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ryataye ibirindiro byabo byahuriro ryose rirahunga nta rugamba rubaye ngo bose berekeza ifizi ku zone kuri teritori ya ifizi rero ngo nta kindi ngo bari gutinya ngo nuko amakuru yabageraga babwira ko intare mu by'ukuri zishobora gufatanya n'aba batwirwaneho bakabagabaho ibitero ndetse ngo banafite n'inzara ndetse n'ibikoresho byabo bikomeje kugenda bibura ririya huriro rero ryarimo FARDC ryarimo ingabo z'Uburundi FDNP ryarimo FDLR ndetse na za Wazalendo urumva ko rero amakuru aya ngaya yo yahangaho tuyizeye neza cyane aturuka mu gace ka Rusuku twihuta cyane tukamera nk'abasimbukiye muri turi naho ari kuvugwa byinshi umugabo bita Cyarigonza uyu mugabo muramuzi ni wo mu bwoko bw'abahema ariko kandi akaba Cyarigonza akaba ari chef d'état major general adjoint ushinzwe renseignement uyu nguyu niwe wungirije niwe wari wungirije wa mugabo uwo bitaga chef d'état major wavuyeho n'ubu ngubu uhari witwa Banza Mwirabwirire niwe nanone umwungirije Cyarigonza aratangaje amagambo akomeye cyane kuri generale Muhozi Kainerugaba umugabo mukuru w'ingabo za Uganda avuga ko ngo ibi byari kugenda atangaza byose ngo babitega amatwi ngo bakabyumva ngo ariko uko byagenda uko ariko kose ngo nabo ngo niyongera gutangaza ibintu bimeze nka kuriya bivugiye ndetse muri turi uretse niyongera gutangaza ngo biriya ngo baziga uburyo bwose ngo basesa amasezerano leta ya Uganda ifitanye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hagati aho ngaho nyuma y'uko mu gace ko bita Nyakere ku muhanda uvuye Beni werekeza Kasindi mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru havugiye amasasu atari makeya abantu bakikanuriye mu 23 ariko uwo bita Colonel Mark Kazukai uvugira operation Sokora ya mbere agatangaza ko ngo bari barimo bagerageza ibintu byo bita amatwidese ubundi ingabo za Uganda nazo zikaba mu by'ukuri zigaruriye ingabo za Uganda zikaba zigaruriye agace gakomeye cyane ahangaha muri Ituri hanyuma abaturage bakaza kubakira cyane ku rwego rukomeye cyane urumvikana UPDF ikomeje ibikorwa byayo nyuma yo kuraswa bikomeye na Kodeko ndetse Colonel David Byaruhanga akasiga umutwe ariko nabo bakarasamo ngo basaga 400 iyi Kodeko rero ikaba yaramaze guhunga kugeza magingo aya ngaya ubundi twasoza tubabwira ko intare za Saramikozo twavuga ko ziri gukomanga ku marembo ya Kisangani gito ntabwo dushobora mu by'ukuri kuva ngaho tutabibabwiye irahari kandi rimwe iragenda mu ibanga rikomeye cyane abavugaga ko nanone intare za Saramwe zavuye ijwi ngo bitewe ngo n'inzoka z'amarozi ni ikinyoma mu by'ukuri cyambaye ubusa intare za Saramwe ziracyari ku ijwi zimeze neza cyane nta kibazo gihari kugeza magingo aya ngaya ubundi delegation ya M23 muri Doha bariyo biravuga ko mu ibanga rikomeye cyane bakiri kuganira ngo na delegation yaje nayo bitazwi ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nabyo ni amakuru turi kugenda by'ukuri gutunga itoroshi tugasanga yuko ngo iyi delegation ya M23 ishobora kuba ngo iri kuganira ngo ntabwo iri kuganira na Emile wa Qatar wenyine ngo hari na delegation ya Kongo yagiye yo mu ibanga ngo ndetse ku munsi w'ejo witwa Tereza Kayikwamba bashobora kuba yarerekejeyo ngo akibonanira imbonankubone na Bertrand Bisimwa aya ni amakuru mu by'ukuri ataratangazwa mu buryo buri official ariko twebwe nka Rubuka tuba twamaze mu by'ukuri gukurura tuba tutagomba kuba kwirengagiza tuyageza ku bakunzi bacu reka tugushimire Pasi ntabwo rero nubyoroshye hanyuma reka natwe tubaha amakuru amwe dufite hanyuma tuzaguha dusubira ku gicamunsi amakuru nawe urabaza kuba bamaze kuyegeranya neza reka tugushimire cyane asante Pasi ntabwo byoroshye ngira ngo wabyumvishije ntabwo byoroshye ariko umuvandimwe rwose amakuru anyuzemo neza uko bikwiye bagiye babitangaza ku bitangazamakuru bigiye
ntago iyo mikoro yawe ntago ivuga. ubwo rero akantu mu by'ukuri k'inzoka ntago sinzi nanjye ko nakemeza. turaza kugenda tubikurikirana turebe ibyajyanye n'inzoka. dushaka ntacyo, reka tunasoreza aha ngaha amakuru yacu. tuze kuba tugaruka mu makuru yacu ataha. yuko byose kose amakuru araza kuba yamaze kuba agwira. mwakoze, tuba dusubira amakuru ataha. Bye bye.